Yesu ashimwe na data. Amina. Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Ari umunsi mwiza cyane umunsi wa Pasika. Tubifurije Pasika nziza mwese. Amina. Aho muri hose ku isi. Pasika nziza kuri mwese. Amina. Ubwo tubifurije mwese ari ku migabane itandukanye yo ku isi. Migabane itandukanye y'isi. Ago tuvuge muri Afrika turabasuhuje twifuza Pasika nziza. Pasika nziza kandi muri Australia, muri Europe, muri Asia, muri Canada n'ahandi muri Amerika. Mwese mwese ko mudukurikiye ku isi Pasika nziza. Amina. Imana bahimigisha mu izina rya Yesu. Amina. Turi mu byishimo byinshi cyane kuko turi mu bihe twibuka insinzi yabonetse nubwo yabonetse binyuze mu maraso y'uwadupfiriye ari we Yesu Kristo, ariko Yesu ntabwo yaheze kuzimu, yarazutse, ubu ni muzima. Wowe turi mu kwibuka insinzi yabonetse, turi muri Pasika, turi mu byishimo nubwo nyine twibuka urupfu rwa Yesu, tukibuka ukuntu bamwishe nabi cyane, tukibuka ukuntu bamubambye bakanamuhamba rwose amaze gupfa nyine, ariko akaza kuzuka ku munsi wa gatatu. Ubwo turi mu byishimo, muri rusange turi mu byishimo. Ibyabaye byarabaye, ariko byabayemo nyine byabayemo inyungu ikomeye ku Mana no kuri twebwe. Tubaza kubona ko no ku Mana habonetsemo inyungu, kuko wari umunezero w'Imana kuva kera kose kubana n'abantu. Bityo rero tugiye kubona impamvu ibi byose byagiye biba. Tugiye kuvuga ku magambo akomeye, mwene data mushiki wanjye ntucikwe n'ijambo ry'uyu munsi. Tugiye kuvuga ku bintu bikomeye cyane abantu bakunda kwibaza. Reka rero ngusabe wadusenge Imana. Yego. Reka dusenge. Mwami Imana, turagushimye. Turagushimye cyane ku bw'uyu mwanya mwiza utugejejemo. Turi mu minsi y'umunezero, iminsi ya Pasika. Mana, turagushima ko kuva kuri Pasika gushize kugeza kuri iyi waturinze. Waraturinze, urinda bene data. None wongeye kutugeza muri Pasika iyi, mwami ubishimirwe. Shimwa ko wabaye mu ruhande rwacu. Shimwa mwami ko waturwaniriye intambara nyinshi, izo tuzi n'izo tutazi. Mana, warahabaye, icyubahiro ni icyawe. Urakoze kandi kubw'uyu mwanya mwiza uduhaye wo kuganira na bene data ku ijambo ryawe Mana. Reka tukubere ibikoresho wuze usobanurire ubwoko bwawe, kubera ko niwe ufite ibisobanuro. Niwe ufite ibisobanuro, Mwuka Wera naza asobanure Mana, twebwe tubikoresho. Reka tuguhe umwanya wa mbere Yesu hagati muri twe, aba ari uganza imitima yacu, aba ari uvuga, tuvuge tuvugishijwe nawe, twe kongera, twe kugabanya, ahubwo tuvuge ibyo ushaka kandi ushima. Naho rero tuguhaye icyubahiro cyose, twebwe ducishwe bugufi, tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, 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 amen. Tugiye kuvuga ku magambo akomeye. Umutwe w'amagambo uyu munsi ni umutwe twatekerejeho hamwe no gusenga. Dusanga abantu benshi bashobora kuba bawibazaho. Tugiye kuvuga ku ijambo abantu benshi bakunda kwibazaho, bisa nk'aho ari ikibazo. Yego, yego. Hari kimwe abantu bakunda kwibazaho, ariko ntabwo tukivuga nonaha. Yego. Ngo kuki Imana yemeye ko ikibi kibaho? Kuki Imana yemeye ko Satani abaho agateza ibibazo bingana gutya? Ntabwo tukivugaho none. Tuzagishakira umwanya Imana nidushoboza. Uyu munsi tugiye kuvuga ku kibazo kindi gikomeye kivuga ngo kuki Imana yemeye ko Yesu apfa? Nta bundi buryo Imana yabonaga yakoresha ngo ikize abantu Yesu atagombye gupfa? Ikibazo gikomeye. Nk'Imana ishobora byose, kuki mu bushobozi bwayo bwa byose itakije umuntu Yesu atagombye kumena amaraso kuriya ngo asufure kuriya bamwice nabi
bamubabaze akurwe n'isoni biriya bintu byose byabaye kuri Yesu ni ibintu bigoye bigoye imyaka 30 n'ingahe byonyine ari ku isi yaravuye mu ijuru byonyine ni ikintu cyamugoye cyane ariko yemeye gufata kugira ngo agere ku ntego none bigeze naho bamubamba baramwica ajya no mu mva baramuhamba rwose ibyo bintu kuki Imana yabyemeye kuki Imana kwishobora byose kuki takoze ku buryo nyine mu bushobozi bwayo bwa byose kuki takoze uko ishoboye ngo ikize abantu Yesu atagombye gupfa tukwiye no kundi Imana data ikunda Yesu kuki Imana yemeye ko Yesu agomba gupfa tugiye ko tugiye kuvuga ku magambo akomeye akomeye Bonjour ta comme yo. Birakomeye. Kandi umuntu wese yabye. Ko hari uburyo wakize umuntu undadapfuye nibwo byo wakoresha. Yego. Kandi mana noneho yo ishoboye byose. Kuki itakoreshejwe ubumana bwayo ikize abantu. Yesu atagombye gupfa. Okay. Ndajya gusome ahantu twateguye hano. Noneho tubone gutangira. Okay. Bo ahambere ni mu migani gice cya 8 murongo wa 31 31 ariko agace ni be cyangwa se musome wose reka musome wose yaranditse ngo ntishimira mu isi yayo yaremewe guturwamo ngo kandi ibinezeza byanjye byari ukubana n'abantu Amen, amen. Amen. Ngo ibinezeza cyangwa se ibinezeza byanjye byari ukubana n'abantu. Cyangwa se mu yandi magambo umunezero w'Imana wari ukuzabana n'abantu. Yego. Kunezerwa kw'Imana bo kuzuye, reka mvuge kuzuye n'undi kuba kuzuye, ariko ndashaka kuvuga umunezero w'Imana mu bitekerezo by'Imana by'iteka ryose yabonaga bizaba ari byiza cyane mu gihe izaba iri kumwe n'abantu aya magambo nayatekerejeho dufatanyije nawe n'ubwo dusanga uyu munezero w'Imana Imana yumvagamo mbere hose ikabibona mbere hose ko izabinezerewe cyane mu gihe izaba iri kumwe n'abantu uyu munezero wayo Imana yarawukurikiranye kuko Imana niyo idafite itangiriro n'iherezo yego Imana ni eternel. Imana ntifite itangiriro ntigira n'iherezo. Uretse Imana rero n'uvuga ngo uretse Imana. Uretse Imana yonyine. Uretse Imana ubwayo. Ibindi byose bifite itangiriro bifite cyangwa bifite itangiriro n'iherezo. Yenda n'ubwo bitagira n'iherezo ariko nibura bifite itangiriro. Mu yandi magambo n'ubwo mushatse kuvuga ko uretse Imana yonyine ibindi byose byararimwe okay yes kandi byarimwe bifite nyine hari igihe byarimwe nayo byarimwe nayo ya niba ushaka bimaze igihe kirekire cyane ariko bifite igihe byarimwe kuko niyo yonyine ubwo rero mu yandi magambo uretse Imana yonyine ni ukuvuga ngo n'intebe y'Imana ubwayo ni ikiremwe yego kuko intebe y'Imana ntabwo ari iteka ryose ahubwo Imana yavuze ati ibyo byose nk'Imana ngomba kugira ahantu mva nicaye rwose nk'umwami nyine w'abami nk'Imana avuga ati reka ndeme intebe ikintu nshaka kuvuga ku ntebe y'Imana nk'umwami nyine w'abami Imana igira gute irema intebe yayo urumva ko n'intebe y'Imana ubwayo nayo ni ikiremwa Imana igira gute iravuga ati ariko hakwiye kubaho nguye kugira abamarayika harimo ibyiciro by'amarayika buriya ibyiciro by'amarayika bitandukanye hari abarwanyi hari abaramyi bahimbaza imana abandi
aba escort bari aho ngaho mubayikikije yewe bari hafi yo ntebe nyine y'Imana ba protocol ubwo irahari bwicyo rya Amerika urebye ni bitatu ntabwo mbivugaho nonaha ariko urubako na Amerika nabo bafite igihe baremewe yego noneho kandi Imana babo reka ndemijuru noneho muri iryo juru niho Amerika nabo baremewe niko navuga yego ubwo nabakoma ayandi magambo Imana ntabwo yatubwiye mbere yuko irema ijuru ntabwo yatubwiye aho yabaga kuko Bibiliya itangira ivuga ngo mbere na mbere Imana irema ijuru n'isi Imana irema ijuru n'isi urumva ko nyuma ibyabanjirije uwo murongo wa Bibiliya ntabwo Imana yabitubwiye ariko byanze bikunze Imana ifite ukuntu yabagaho ifite n'aho yabaga ariko mu yandi magambo nashaka kuvuga ngo Imana yonyine niyo iri eternelle niyo yonyine idafite itangiriro ibindi byose n'ibiremwa yego sibyo yego ubwo mu bitekerezo by'Imana muri mayindi y'Imana hari mbere cyane kera cyane mu gihe tudafite mu gihe kidafite tutazi mu gihe tutazi ubwo ni igihe cya mbere y'igihe kuko n'igihe nacyo ni ikiremwa kuko mbere na mbere Imana irema ijuru n'isi ni igihe cyatangiye ubwo rero mbere yo kurema ijuru n'isi ntabwo Imana yari mu gihe Imana yari imbere y'igihe ubwo mbere y'igihe icyo gihe cyose Imana mu mutwe wayo harimo ngo ariko umunsi umwe umunezero wanjye ndabona ari uko nzaba ndi kumwe n'abantu abantu bankunze bo ndabona abantu nakunze nyine ubwo n'Imana yadukunze mbere y'uko tuyikunda noneho nabo bakagira ko bankunze abo bantu uzaba ari umunezero wanjye wuzuye kubana n'abo bantu kubana n'abantu umunezero w'Imana mbere y'uko Imana yabibona ari ukubana n'abantu ariko n'andi ndabona mu Baheburayo ngo Yesu ngo yemeye kwihanganira byose kubera ibyishimo byamushyizwe imbere kubona abantu azaba ari kumwe nabo mu ijuru yacunguye kandi bamwemeye kubera ibyishimo byamushyizwe imbere ngo yemeye kwihanganira imibabaro yose urumva ko Yesu nawe bigarutseho wa munezero wo kubana n'abantu uragarutse ok rero tujye kuvuga ku magambo akomeye uyu munsi bene data mutege amatwi mwumve iyi mpamvu rero ubundi Imana ubwayo yashobora kubaho ikiberaho yonyine gutyo ntabwo byari kuzaba ngombwa ko hagira upfa ntibyari kuzaba ngombwa ko Yesu apfa yego kubera ko hajemo umuntu kubera ko hajemo umuntu bene data iyo mbabwire ko umuntu mu maso y'Imana bene data mutajyaga mwubaha umuntu mwubaha umuntu mutinya umuntu mukunda umuntu umuntu arahenze cyane mu maso y'Imana umuntu ninde umuntu uwo ari we wese ujye umwubaha umuha agaciro Imana iha agaciro umuntu nta nagerageje kwibaza impamvu Imana ikunda umuntu ntabwo ndayisobanukirwa kugeza uyu munsi ariko Imana ikunda umuntu Imana iha agaciro umuntu uwo ari we wese kandi Imana yubaha umuntu kuko impamvu uzi ko no mu kurema Imana yaremye ibintu iragira ngo Adamu rero niwe mpa uburenganzira bwo kwita ibintu ibiremwa byose amazina ahubwo urumva yo kurema umuntu ahubwo ukuntu yavuze turema umuntu ase natwe agira ishusho yacu ase natwe aho ngaho harakomeye dusa n'Imana harakomeye abantu itangira igice cya 26 turema umuntu agira ishusho yacu ase natwe none Imana amaze kurema umuntu yavuga ngo Adamu naremye ibintu byose koko nawe nakuremye ariko ni wowe ufite uburenganzira ngo uhabwe uburenganzira bwo kwita ibiremwa byose amazina urumva ko Imana igenda ifatanya n'umuntu mu mirimo y'Imana Imana ikora ibintu iyindi ikayisigira umuntu no mu kurema no kuba abantu twororoka kuri iyi si
Imana yagiye Adamu koko bizaje no kumuha Eva ariko Imana yavuga ati mukomeze rero namwe mu bigende mu byara yine urumva ko Imana ababyeyi burya bakorana n'Imana mu kongera mu kurema mu kutuma abantu babaho biyongera urumva Imana igende itanga uburenganzira igakora bimwe bikabata nawe muntu komeza nawe ukore ibindi urumva Imana igende ikopera n'umuntu Imana igende ifatanya n'umuntu Imana iha agaciro umuntu Imana yemera umuntu iramukunda Imana tuzabisobanukirwa buriya byanze bikunze ariko Imana agaciro twebwe abantu duhana ubwacu ntekereza ko Imana itugaya cyane mu ukuntu ukuntu duhana agaciro wenda gakeya cyangwa se ntanako ahubwo Imana iha agaciro umuntu uwo ari we wese ikintu Imana yaciye umuntu ntimukimbaze ariko umuntu arahenze mu maso y'Imana urumva ko tujya kuvuga ku magambo akomeye cyane ariko intandaro y'ibi byose twatangiye tuvuga ko umutwe w'amagambo w'uyu munsi ariko ngo kuki Imana yemeye ko Yesu apfa nta bundi buryo nta kundi kuntu Imana yari kubigenza Yesu atagombye gupfa kandi umuntu agakira yee kandi umuntu agakira kuki mu gushobora byose kw'Imana kuki Imana itakoze ikoresha ubumana bwayo igakiza abantu ariko nta muntu nta wupfuye tugiye kureba impamvu Yesu yapfuye intandaro ni uko umunezero w'Imana w'iteka ryose wari ukuzabana n'abantu umuntu rero yaje kuba ikibazo gikomeye kuko gahunda y'Imana yo kubana n'abantu yaciyemo na Satani washutse umuntu ashutse umuntu umuntu arakosa umuntu amaze gukosa yitwa umunyabyaha kuko yakoze nyine icyaha cyangwa n'Imana Imana ntibana n'icyaha noneho Imana rero mu ikibazo kiba kiravutse nubwo ngo wa muntu agomba kubana n'Imana ahindutse haje mu kibazo cy'uko bitagishobotse kubera ko abaye umunyabyaha ko yabana n'Imana kandi abaye umunyabyaha kandi Imana yo ari juste Imana ikiranuka yego ubwo rero gukiranuka kw'Imana n'ubunyabyaha bw'umuntu ni compatible ntabwo Imana yari kubana n'umunyabyaha mu ijuru ntibyari kwemera kamere y'Imana ntibikunda bitewe nuko Imana ubwayo ni juste Imana ni ukuvuga ngo Imana irakiranuka Imana ntishobora gukora icyaha Imana ndetse kabivuga mu magambo Imana nayo ifite amategeko ayigenga ni amategeko yashyizweho nayo ubwayo uko iteye hari amategeko ayigenga nayo yego hari ibyitemerewe hari ibyitakora bitewe nayo ubwayo ariko ntawe iri hejuru ariko uko iteye ukuntu ikiranuka ukuntu Imana yitwa juste Imana ari yera bityo ntabwo Imana ishobora gukora amanyanga ntishobora gutirisha ya ntishobora kubogama gufata umwenda umucisha umucisha nta kuviringa kuba mu mana nta mayeri nta mbese ngo Imana igomba gukiranuka Imana ni umukiranutsi ku buryo nta kana gatoya cyane Imana yabasha gukora Imana ni juste cyane ku buryo nta kantu kayicikaga kagakosa ngo kabeho ntabwo kabaho ubwo reka tuvuge ku Mana gatoya kugira ngo wumve gatoya uko bimeze Imana ifite uko iteye donc Imana ifite za attribut donc Imana ishobora byose ni omnipotent Imana ishobora byose nta kintu na kimwe Imana itabasha gukora ibishatse nta na kimwe noneho kandi Imana ni omniscient ni Imana izi ibintu byose ntuzashaka gucengacenga Imana nibyo uzakora ejo iba yabibonye
nuvuga ngo imana izi byose izi byose nibizaba ejo nibizaba gutaha nibizaba mu myaka igihumbi byose ibintu byose byose bifite mu muri mind yayo harimo ibintu byose imana izi byose omniscient no wa imana ibera hose icyarimwe ariko haratibe nanone nshaka kuvugaho ibera hose icyarimwe binumvikana ahantu hose imana ibihari yego nashaka kuvuga no kuri atibi donc kuba imana ari éternel imana idafite itangiriro n'iherezo nge ahubwo yatibye by'intero ubwoba kuba imana idafite iherezo bishobora kumvikana kuko natwe abantu ntabwo dufite iherezo tuzabaho iteka ryose mu ijuru kubizeye Yesu abantu nabo bazabaho iteka ryose mu muriro utazima abanze kwemera Yesu ariko nubwo ngo kuva umuntu yaravutse ntafite iherezo ahubwo dufite iherezo ryiza cyangwa iherezo ribi bitewe n'uko witwaye kuri Yesu uko wamwemeye cyangwa utamwemeye kuko niyo kibazo niho ruzingiye ariko nanone nshobora kuvuga ngo kuba imana idafite igihe yatangiriye kubaho kuba imana idafite itangiriro yewe bintera kuyitinya cyane kurushaho kuko kutagira iherezo byo birumvikana rwose nako ntabwo dufite iherezo ariko dufite aho twatangiriye kubaho ariko kuba imana idafite imana nyine idafite itangiriro nyine aho hantu bigenda koko kuba imana ari imana muyerekeye yitwa imana nuvuga ngo imana ntabwo ifite itangiriro imana ntabwo ifite rekomansoma imana ntabwo ifite beginning imana ntabwo ifite igihe yatangiriye kubaho imana nyine ni imana reka tuvuge ngo imana ni imana haba umwe wabajije ntabwo bakibita abatwa nabasigaje inyuma n'amateka umutwe ariko reka mvuge yenda umutwe umugani niko ntibisaba kuvuga ngo baje mu mutwa ngo imana ngo ni iki wowe wumva imana ari iki imana yumva ute imana kuri wowe ni iki umutwe ngo aribaza arabamusha ngo imana ni igikenya rero imana ntiwabona ukwidefinisa kuba imana idafite itangiriro biteye ubwoba ry'aho hantu umuntu udukurikiye nawe wibaza kuba nta tangiriro imana ifite ikintu giteye ubwoba gikwiye gutuma umuntu wese ayitinya akanayubaha twashaka kuvuga kuri za tribi ku bijyanye n'uko imana iteye twavuze ko imana ishobora byose imenya byose ibera hose icyarimwe hanyuma imana nanone ni urukundo nanone kandi imana ikaba ari juste ni umucamanza utabera umunyakuri juste rwa ngo nta mafuti nta byaha nta mafuti nta kosa yakora nta mbese ni ukuvuga ngo ikurikiza amategeko ijana ku ijana amategeko ariko nta muntu wayihaye amategeko uko iteye ubwayo ifite amategeko ayigenga ariko yashyizweho n'uko iteye uko iteye hari ibyo itemerewe gukora nayo ntabwo yashyira umunyabyaha mu ijoro atacunguwe ntabwo yakwita umunyabyaha umukiranutsi hatabonetse inshungu ntabwo mbese ni ngo ntabwo ivangavanga ibintu cyose cyita izina ryacyo kuko ni umucamanza ukuri yego ni jisite imana ni jisite ikaba n'urukundo ubwo rero tugiye kuvuga ku bintu bikomeye tugiye kujya impaka ntushaka kujya umbaza ibibazo noneho imana kuba ari jisite no kuba iri amuwa kuba imana ari inyakuri no kuba imana ari urukundo kubera umuntu tumaze kuvugaho wakosheje kandi ugomba kubana n'imana mu ijoro kugira ngo ube umunezero wayo w'iteka ryose umunezero wuzuye ibi byombi cyangwa se aya mahame yombi abiri yagiranye intambara zikomeye mu mana ya yindi mu mana imwe kubera umuntu kubera umuntu kuvuga ngo kuba imana ari jisite
Imana yanciye mu ijuru uvuga ngo ndi umunyabyaha ngo nkoze icyaha nange ngiye kujya nkicunga ndebe ko na hawa yakwibeshya nayifaga mu gakosa nuko kaba gato nange habaye Imana ko wanciye mu ijuru usobanura ndi umunyabyaha wowe aho ngaho ko wajyanyeyo wowe ko ukoze icyo cyaha ubona uvuga ngo ntabwo Imana yatinze Satani ngo yagira ikikora ngo avuga ngo Imana kuki nakosheje ariko uko Imana iteye ubwayo ntibiyemera gukora icyaha ntanubwo ari guhasatana urwaho kugira ngo Satani avuge ngo kuki se noneho ahangaha wakosheje ko waciye mu ijuru uvuga ngo ndi umunyabyaha udakosheje ugeze ubwibone none se wowe ahangaha ntukosheje kugeza uyu munsi bene data ndi kubatangariza iri jambo ntabwo Imana irakosa ntigikosa ntanubwo izakosa Muhanga Satani ntacyo agategereze ntabwo azabona Imana ikosheje ntibibaho ntibibaho ari nayo mpamvu rero tugiye kwinjira mu magambo ajyanye na Pasika yego none se Yohana 3:16 bavuga ngo iki kuko Imana yakunze yabone mwese cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka aho gahabwa ubugingo buhoraho kuko Imana yagize ite yakunze abari mu isi cyane ngo urukundo rwayo urukundo rw'Imana ruragarutse ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo apfe nyine kuki yamutanze urumva ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane urukundo rwaje aho kubera ko umuntu yamaze kugenda ku munyabyaha byatumye Imana itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo uwo mwana wayo w'ikinege abinshungu ya wa munyabyaha umuntu nyine noneho wa muntu kubera inshungu ibonetse wa muntu yitwa umukiranutsi kugira noneho uwo muntu yidutse umukiranutsi ku bwa Yesu azabasha kubana n'Imana nk'uko yabishatse umunezero wayo wari wo kubana n'abantu ariko batari mu byaha bafite ukuntu mbese abantu badafite ibyaha kuko yamusabye Yesu akwejeje ntabwo kitwa umunyabyaha ntabwo kitwa umunyabyaha ahubwo witwa umukiranutsi ubwo ni ukuvuga ngo Imana izabana mu ijuru n'abakiranutsi atari uko twakiranutse rwose ahubwo kubera ko abakorinto ba mbere igice cya 1:30 iravuga ngo kuko ngo yaduhindukiye ubwenge buva ku Mana no gukwezwa no gukiranuka no gucungurwa ngo bidatewe n'uko twabaye abakiranutsi nawe ku bwacu ahubwo bitewe n'uko Yesu yaduhindukiye kwezwa gukiranuka kwezwa nubwo mbese mu maso y'Imana iyo wemeye Yesu nk'umwami n'umukiza mu maso y'Imana witwa umukiranutsi tugaruke kuri cya kibazo rero kubera iki byabaye ngombwa ko ari Yesu upfa nta kindi Imana ari gukora kugira ngo Yesu adapfa kuki hapfuye Yesu kuki hapfuye Yesu impamvu hapfuye Yesu nta wundi bari gupfa ngo bakize kuri iki nta kundi Imana ari kubigenza ikibazo twatangiranye impamvu ari Yesu wapfuye nuko Imana yashatse igitambo cy'umuntu mese ya Pasika igitambo cy'umuntu rero wera utunganye kugeza ku kigero cy'Imana cy'ubutungane bw'Imana umuntu yarabuze
ntawari kuboneka uwo muntu yagomba kuboneka yaboneka agapfa donc akamena amaraso ye yamena amaraso ye ayo maraso ye ayo maraso ye maraso ubundi vuga ubugingo burya ayo maraso ye yameneka agacungura umuntu wese uyemeye uyakiriye wemeye ko amaraso amenetse ku bwe turi mu minsi ya pasika rero pasika ubundi ya mbere tuzi ni yabereye mu Egiputa iyo pasika yitwa kunyurwaho Malaika murimbuzi yanyuraga ku mirya yatambukaga kuri buri nzu noneho yasanga amaraso hari amaraso basize ku nkumbanizo y'umuryango Malaika murimbuzi yabona ayo maraso agatambuka ntice abarimo umwana w'imfura uri muri iyo nzu cyangwa se iburiza n'uburiza bwa buri tungo yego agatambuka ntagire icyakora upfa muri iyo nzu kubera amaraso ari ku nkomanizo amaraso y'umwana w'intama utunganya nawe udafite inenge udafite inenge ariko umwana w'intama yego cyangwa tuvuge itungo yego cyangwa tuvuge inyamaswa abatarabona umwana w'intama mvuze itungo ni uko icyo gihe hapfuye abana b'intama cyangwa se hapfuye amaraso hapfuye amaraso y'amatungo amaraso yakoreshejwe yakoreshejwe icyo gihe bashyira ku nkomanizo ariko noneho turi muri pasika noneho ivuga amaraso atari ay'amatungo ahubwo amaraso y'umwana w'intama w'imana hariya hapfuye amaraso y'umwana w'intama mu Egiputa ayo maraso akiza abari muri buri nzu ifite urugi ruriho amaraso ku nkomanizo ariko noneho iyi pasika turimo kuvuga uyu munsi ni pasika noneho hapfuyemo umwana w'imana w'intama w'imana noneho mbere hapfuye itungo noneho nyuma hapfa umuntu uwo muntu nicyo wari umubajije uwo muntu hagomba gupfa umuntu kugira ngo ibyaha by'abantu babandi Imana ishaka kuzabana nabo ibyaha byabo bita agaciro hagomba kuboneka umuntu upfa ariko uwo muntu akaba afite gutungana kugeza ku kigero cy'Imana udafite inenge ubwo gutungana kudafite inenge na gakeya na nkeya gutungana kugeza ku kigero cy'Imana Imana yabanje kureba mu isi ibona ngo bose bakoze ibyaha baroma gatatu makumyabiri na gatatu n'abaroma gatatu umurongo wa cumi haravuga ngo bose bakoze ibyaha bashyikira ubwiza bw'imana noneho ku murongo wa cumi akavuga ngo ntawe ukiranuka n'umwe ubwo rero ni ukuvuga ngo ku isi habuze umuntu wacungura abantu noneho imana iravuga iti nubwo mu isi byanze reka noneho njye mu ijoro ndebe ubwo imana iri gushakisha uburyo yakiza umuntu kugira ngo ba bantu imana yabonye cya gihe ya mahirwe cyangwa se wa munezero wayo uzagerweho imana igushakisha uburyo wa munezero wayo uzagerwaho urumva intambara zarwanywe urumva imana yahuye n'urugamba kubera urukundo ikunda umuntu imana yanyuze muri byinshi nayo noneho imana irebye mu ijuru ibona nyine hariyo imana imwe mu butatu hanyuma ibonayo abamarayika ibonayo ibizima bine ibonayo abakuru makumyabiri na bane none imana yavuga iti rero reka ndebe mu bamarayika abamarayika ubundi si abantu duje icyo ngicyo cyishe formire yo gucungura umuntu kuko umuntu agomba gucungurwa n'undi muntu abamarayika si umuntu si abantu noneho kandi nubwo baza kuba abantu iyo dusomye muri yobu kane cumi n'umunani haravuga ngo dore ntabwo yiringira abagaragu bayo ngo n'abamarayika bayo ibabona nk'amafuti yego ubwo nuvuga ngo abamarayika bo rwose bahise bavamo otomatiko mbanuvuga ngo ni imyuka si abantu ikindi nubwo baza kuba bafite kudara abantu ntabwo ba ngo imana ibabonamwo amafuti ubwo abamarayika bagiye ku ruhande ibizima si abantu abakuru makumyabiri na bane si abantu ubwo noneho hasigaye imana yonyine tugure ikibazo kibaye ihurizo imana isanze yonyine ubwayo iyo yabasha gucungura umwana w'umuntu yonyine imana yonyine ahandi biranze hose biranze hasigaye gusa imana yonyine muvuga ngo
Imana niyo yahemukiwe n'umuntu nyine Imana niyo yahemukiwe Imana niyo yakosherejwe Imana niyo yasuzuguwe ariko noneho bibaye ngombwa ko muri yo ariho Imana ishakira igisubizo cya wa muntu wayisuzuguye mu rukundo rw'Imana ko urukundo none wagiye gukora urukundo urukundo justice yagize yabayeho abantu baracumuye kandi Imana ishaka kugerana nabo ariko hari urukundo ruraje Imana ishimwe urukundo ruraje yego urukundo urumva Imana ibere ihurizo Imana mu rukundo rwayo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege noneho mu butatu bw'Imana imwe Imana ishakamo igisubizo Imana warakoze noneho Imana rero nayo ubwayo ubwo nuvuga ngo ba persona batatu hagomba kuboneka umwe muri bo ucungura abantu akihindura umuntu noneho nawe kandi ntabwo ari kwihindura umuntu uko yakabaye uko ari mu ijuru ameze byasabaga ko uri bubyemere nawe yemera gufata ishusho y'umuntu akihindura umuntu kugira ngo yitwe umuntu acungure umuntu bityo rero niho umupersona wa kabiri mu butatu bw'Imana ariwe Yesu yabaye ati ndamanutse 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 ndabyemeye ngiye kuba inshungu y'abantu kugira ngo umunezero umunezero uri mu Mana umunezero w'iteka byose wo kuzabana n'abantu umunezero wacu uzagerweho umunezero w'Imana uzagerweho umwe yatekereje kera wa munezero Imana yahoranye kuva kera kose kuzabana n'abantu wakurikiranye Imana cyane kugezaho ibibazo byose nyine byabaye Imana ishakisha kuzagera kuri uwo munezero ungana gutyo nuracyageretse ntituragerayo n'ubundi ariko tuzagerayo noneho rero Yesu umwe mu bapersona batatu b'Imana imwe mu Mana imwe yafashe icyemezo cyo kuba ati jyewe ndabyemeye kandi nemeye kwihindura umuntu noneho njye mu isi ndi umuntu ubona ko mu isi ababonaga Yesu inyuma ari umuntu ariko imbere ari Imana Yesu yarimo babiri inyuma babonaga ari umuntu kandi kuko yari umuntu rwose wujuje ibyangombwa inyuma ariko nanone akaba ari Imana yujuje ibyangombwa yera Imana itunga mbese Imana yera nk'uko bivuze imbere yari Imana yuzuye inyuma nabwo ari umuntu wuzuye Yesu yarimo babiri ubwo noneho Yesu ubwo ni Imana tukomeze tuvuge Imana kuko n'ubundi nyine urumva ntiwabatandukanya mbese mu Mana harimo abapersona batatu uwo ariwe wese muri bo nubwo ni Imana imwe ariko uwo ariwe wese ubonye ni Imana ubwayo ubonye niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umbonye abonye Data kuko Data aba muri jye nanjye nkaba muri we ntabwo babavangura ubwo rero Yesu abaje mu isi gutyo aje nk'umuntu inyuma abantu babona ari umuntu ariko ni Imana yari yaje niyo mpamvu Mareka yavuze ngo ati uwo mwana azitwa Emmanuel ngo bisobanura ngo Imana mu bantu kuvuga ngo Imana yabagezemo ari bo bantu kumwe n'Imana iyo ndabamwe ntimubibona ariko Imana yabagezemo Imana iri muri mwe Imana yabagezemo Imana yaje mu isi Imana iri kumwe n'abantu Imana iri mu bantu Emmanuel burya ni Imana ubwayo yari mu bantu turi kuri Pasika yego ubwo rero igihe cyarageze Yesu nyine haza kuvuka hanyuma mu myaka 30 atangira kwigisha ageze imyaka hafi 3 gutyo nibwo bamwishe baramufata bamurenganije
bakoresha amategeko atariyo bamufata mu buryo butemewe n'amategeko nk'abamwibye vuba vuba bamukirata buri cyaha buri cyaha bagira vuba vuba ngo byihute bamwica abaturage batanijura muri dosiye abaturage ntibamenye ibintu turi gukora ntabwo ari bukunde ko tumwica kuko nta cyaha afite kandi nta mategeko turi gukurikiza azwi none mugire vuba ibyo mukora byose mugire vuba vuba nuko barafafanye vuba vuba nyine baramwica bamurenganije ntabategeko bakurikije rwose wafata igitabo cy'amategeko ntabwo neza amategeko ariko washaka umuntu wize amategeko akareba ibintu bakoze hariya yabahaze rwose urabona ari pirato yabuze icyaha herode abura icyaha ngo musubize kwa pirato pirato rwose yavuze ati mureke nkarabe ati ngiye nta cyaha ndakimwica ntacyo ntakimwiciza ni ukuri urumva nta cyaha yose yakoze ariko baramwica turashima imana ko yemeye gupfa ku bwacu yarabyemeye rero turi mu minsi ya pasika ikibazo twatangiye tuvuga ngo kuki imana yemeye ko yesu apfa kuki ari we yemeye ko apfa kuki imana yemeye ko yesu arinda apfa nta kundi kuntu imana yari kubigenza igakiza abantu yesu adapfuye ntabwo byashobokaga ngo ntibyari gushoboka twasanze yuko imana kuba ari jisite ntabwo yari gukiza umuntu ntabwo umuntu w'umunyabyaha ngo imushyire mu ijoro hatabonetse icungwa hatakosoye ikosa ryabaye byakozwe n'umuntu ari nayo mpamvu buriya satani hari hari ikuzimu ngo abantu bose bapfuye kugeza icyo gihe yesu ajya ku musaraba abantu bose bapfuye ari abanyabyaha ubutwi n'abakiranutsi bose ba burahamu na ba dawidi n'abandi bose bari bafungiranye nyine ikuzimu satani ari we mbese afite urufunguzo ari we ukontorora avuga ati bose bakomoka kuri adamu bose bakoze ibyaha ubu ntawe ufite ijambo kuri njye ni abanyabyaha ndabafite n'imana irabizi ko mbafite imana iyo mana yirirwa ivuga ngo abantu ngo niyo yabaremye ibyo byose umunezero wawe ngo uzanwe wo kuzabana nabo nanjye nzarebe nkurikije amategeko kuba satangaza amategeko arayazi nkurikije amategeko n'ukuntu imana uba yabona jisite nawe ndabona ukuntu abantu bazava mu nzara ko bakoze ibyaha kubera adamu wakoze icyaha abakomotseho bose n'abanjye noneho ndabona ukuntu bizagenda noneho imana yavuga iti rero satani nabwo ko yari afite rezo kuko abantu bose ntabwo bose bakoze ibyaha bose ni abanyabyaha buriya yesu yibanda itaba jisite yari kujya ikuzimu bagatse satani abantu uzi ko igihe wabaremye hasoni yakura vuba ndetse kureba abantu vuba imana yari gushobora kugenda ikabavanayo anytime igihe icyo ari cyo cyose ariko kubera ko imana ari jisite kubera ko imana ari nyakuri kubera ko imana ifite amategeko ayigenga nayo yo gutungana yo kudakosa yo kutagira icyaha na gito yo kutagira n'agacumura ahubwo na gato imana byatumye itegereza igihe hazaboneka uburyo bwemewe n'amategeko bwo kuvana abantu aho ngaho satani yabafungiranye uburyo bwemewe n'amategeko bwo kuvana abantu hariya ni uko hagomba kuboneka incungu icungura abo bantu bose bari ikuzimu abo basatani yaboshye bose bari ikuzimu mbese mu bwami bwe niko navuga hagomba kuboneka uburyo bwemewe n'amategeko satani nawe ari bwumve atinye satani kuko nawe atinya itegeko bati imana ntabwo izabana abantu ahangaha idakurikije amategeko kuko itegeko rihari ni uko abantu bakoze ibyaha bagomba gucungurwa kuko kugeza yesu apfa satani umutwe wa satani harimo ngo abantu bakoze ibyaha ndabafite asa nk'uwishimye abantu bakoze ibyaha nkurikije amategeko ntabwo bazavaha noneho imana umugono imana yakoze umuvuno imana yakoze hariya ari nawe wayoboye satani kugeza uyu munsi ni uko abantu bacunguwe ku musaraba wowe ku musaraba imana yemeye ko yesu imana ngo yari muri kirisito imbere muri yesu ku musaraba ngo iri kwiyunga n'abantu noneho rero imana data imaze kwiyungira n'abantu muri kirisito ku musaraba yesu nawe ari kumena amaraso ye kugeza n'aho apfuye umwuka uranogoka burya yesu mu gupfa kwe otomatikoma
amaraso yahise acungura abantu bose uhereye ku kuri abo ngabo Satani yari afungiranye. Noneho mu buryo bwemewe n'amategeko, Yesu yari afite uburenganzira bwo kwinjira aho Satani ari, akamwaka imfunguzo, akarekura abantu b'Imana bariyo, kuko icyatumaga baguma aho hantu Yesu yari amaze kukivanaho. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo bigeze gute, byose birarangiye. Nuba ngo Yesu yarangije byose, acunguye abantu bose bazamwemera n'abamwemeye imbere. Kubona abamwemeye imbere, Abrahamu n'abandi bose bari baremeye Yesu imbere batamubona n'amaso, ariko mu kwizera bari baramwemeye. Kubera ko bakomoka kuri Abrahamu, kwizera kwe kwatumye kwamuhanije no gukiranuka. Ubwo rero nuvuga ngo abantu bose bari ikiri kuzimu aho Satani yakontororaga, Yesu yari afite ububasha bwemewe n'amategeko, kuko amaze kubacungura, amaze gutanga ikiguzi, amaze kumena amaraso ye ngo abamwemera n'abamwemeye bose bitwa abakiranutsi. Satani ntabwo afite uburenganzira bwo kugumana abakiranutsi, kuko sabi Yesu yamanukanye abakiranutsi, baba bahindutse abana b'Imana, bahindutse za nkovu mu biganza no mu rubavu. Satani atakanjye kashobotse, urumva ngo ajyana icyemezo kivuga kiti barekure mwaka imfungu. Satani yabanje kwikakaza, ariko kubera ko Yesu yari mu butware, yamaze kwitanga, yamaze kumena amaraso ye, yamaze gupfa, ntakindi Satani ari buvuge imbere ye, ntacyo ntacyo ari bwire buze. Mwaka imfunguzo zana kubita, arangije aramuboha nta soni, akurayo abera, abakurayo. Ni ukuvuga ngo amategeko yarubahirijwe, ntabwo Yesu yibye abantu Satani, ntabwo yagiye ngo abamwibe, nta nubwo yagiye amwihishe ngo abavaneyo Satani atabizi, nta nubwo yagiyeyo ngo abavaneyo Satani atavuga ngo ese kucyo bajyanye. Satani yahise abona ko uburyo Yesu ajemo bwemewe n'amategeko. Ubwo rero muri mu buryo bw'amategeko, Imana nyine yavuze ko igenga n'amategeko, nayo ifite amategeko ayigenga. Imana yakirije umuntu itishe itegeko na rimwe. Yesu ajya kuzimu ku bantu y'abantu Satani yari afiteyo, atishe itegeko. Yesu atishe itegeko na rimwe, Satani niyo mpamvu atateye amahane, ahubwo inshungu yari yabonetse. Ati ndayamanitse, none inshungu yabonetse, bacunguwe, nta ruharuki bafite, bacunguwe. Ubwo rero Yesu yagiye ikuzimu, niho mbese ushatse kubibona mu buryo wenda bufatika, twavuga ko Yesu yamanukanye ibarwa ivuga ngo ubuse Satani hari ikindi uvuga, hari ikindi ubu ngubu, hari ikindi witwaza, wa mugani za nkovu wari uvuze, ingovu mu biganza wabibonye, nabacunguye, nabapfiriye, wabibonye ibiganza byanjye, wabibonye ibirenge, warebye mu rubavu, rekura abantu. Ubwo rero icyatumye, tujye gutanga ibisubizo, icyatumye Imana yemera ko Yesu apfa kwari kugira ngo abantu bagomba kuzabana n'Imana, Imana ifite igira umunezero wayo wuzuye, bacungurwe hakurikijwe amategeko, bacungurwe hakurikijwe itegeko n'umuntu udafite inenge wera, nta wundi yari Yesu iremerera kurekura, nta wundi byari kugenda, nta wundi yari gutanga ngo byemere. Niyo mpamvu Yesu ari watanze. Amina. Ya hame ry'uko Imana ari juste, ko Imana ari nyakuri yubahirijwe, noneho ryabwiye ihame ry'uko Imana ari urukundo, utumva ndabyemeye. Najya nkubwira ngo abantu babazanye mu ijuru kandi ari abanyabyaha ntibyaba ari byo, none nkuko ndabibonye ubu nuba ko za ya mahame yombi kuba Imana ari juste no kuba Imana ari urukundo byarumvikanye, noneho yabaye juste kuko justice y'Imana yabwiye urukundo rw'Imana ati noneho ndabyemeye, kuko noneho abantu kuko bashobora kuza, kuko icyo twapfaga kwari ukwanga kuzana abantu bitwa abanyabyaha mu ijuru. Justice y'Imana yemeye gutanga Yesu, justice y'Imana yahuye n'urukundo rw'Imana, byombi bihurira kuri Yesu.
byahuriye kuri Yesu byahuriye kuri Yesu abishungu ariko kandi urukundo rw'Imana rwo ruremera ruramutanga mbega ibintu mana yanjye okay ni ibintu bisobetse urukundo rw'Imana no kwera kwayo byarahuriranye bitanga umusaruro ubanga gukiranuka kw'Imana kwemeje ko urukundo rw'Imana rufite rezo rufite impamvu yo kuzana abantu mu ijuru kuko ikibazo cyanjye hari kivuyeho mbese nk'uko umucamanza yavuga ati nshingiye ku rubanza nari mfite uko rwubatse wari ufite icyaha umwanzuro wemeje yuko ahindutse umukiranutsi kubera ko noneho iyo yaregwaga tuvuge hari ideni dufatire nko ku ideni umuntu bamufashe kuko afite ideni noneho hakabona umwishyurira ubwo nubwo ngo umucamanza aravuga ati ikibazo cyari gihari cyari uko uyu muntu yari afite ideni none ubwo kanaka aryishyuye nta mpamvu y'uko umuntu akomeza kwitwa umunyadene ahubwo njye nk'umucamanza bakamuheza cya kindi bakubita ku bakaba ati nshingiye ku ideni ryishyuwe kandi nshingiye no ku mategeko yose agenga iki gihugu uyu muntu abaye umwere kuko yishyuriye akaba umwere mbona abaho ku musaraba iriya ihame ry'uko ari juste rya justice ryakubise kashe ku rupapuro ruvuga yuko iryo hame rivuga yuko witwaga umunyabyaha kubera ko yizeye Yesu ahindutse umukiranutsi ngo kuko urwandiko rwaturegaga urumva ngo urupapuro rwaturegaga urwandiko rwaturegaga ku musaraba yageze gute yarubambye ku musaraba yego kandi ngo yivuga ku kubanza iwe kubw'umusaraba nyine afite ku musaraba navuga ko justice yakubise kashe ku rubanza rwariho justice ivuga yuko umunyabyaha wizeye Yesu umwanya ahindutse umukiranutsi bityo rero noneho Yesu amanuka mu rwandiko ruriho ya kashe ya justice Yesu abigana ikuzimu nta busobanuro bwinshi Yesu yigeze atanga kuko nta bwisobanuro kuri Satani ahubwo Satani yabaye nk'ubona iyo kashe yuko umuntu yacunguwe ava mu nzira avuga ati Yesu araje kandi afite urwandiko rwemeza ko umuntu yacunguwe yari yavuze ko atavuye yenda mu mahoro ndiba ko Yesu yamubwiye ko batareshya ubwo ko Yesu yabigenje ntitugira ko byose imfunguzo ntabwo Yesu yazimwatse ahubwo ati mugenzi wanjye ntabwo yamugenzi Satani yarakubititse kuko impamvu tuvuga izina rya Yesu Satani akagira ubwoba akirukanka twahamagara Yesu abademoni bakirukanka hari agatendo kabereye hariya hantu kuko urumva ntabwo wagera ku mujenerali utanyuze kuba murinze mumukikije urumva kugira ngo Satani abone Yesu amugezeho urumva ko abakapitene abamajoro bari bapfuye bari bashize dayimoni bari bapfuye kwezi ntabwo yabanyuzeho agenda ku va mu nzira ku majoro ku koloneli ku noneho agera kuri Satani siwe ati niwe ndashaka ati ibwirize rero sasa vuba bari kure toka reka abantu ashatse kugagaza aramuzirika ndetse ngo ashatse gutera abantu aramuzirika muboha uko Yesu yabigenje kuba tuvuga Yesu Satani agahunga n'abadayimoni bagahunga bagomba kuba bibuka ikintu agatendo yabakoreye hariya hantu kuzimu niho imbaraga natwe tuzikure izo mbaraga Yesu yamanukanye kuzimu kurwana na Satani izo nizo tuzamo natwe tugahangana n'abadayimoni tugakubita imyuka mibi tugasenyeye mu izina rya Yesu impamvu abadayimoni batinya Yesu iyo mpamvu irahari mujye mukoresha izina rya Yesu Satani n'abadayimoni batinya Yesu cyane batinya iryo zina rya Yesu cyane hari impamvu iyo tutazi cyane irahari ahubwo Satani warayizi n'abadayimoni bazi iyo mpamvu kuko bivuze ngo Yesu abadayimoni barahunga Satani agahunga batinya iryo zina mujye mukoresha izina rya Yesu mwirukana abadayimoni mujye mukana abadayimoni mu izina rya Yesu kuko Yesu hari akantu yabakoreye hariya hantu
batazibagirwa yego yuvuze Yesu turapfuye aragarutse bagasha barabikanga barabikanga Yesu batagaye Yesu araje urumva ko iyi Pasika nziza cyane Pasika nziza cyane ndetse ngo Yesu amaze kugera nyine hari kuzimu amaze kwa Satani ifunguzo agatendo yabakoreye abadayimoni na Satani yaragakoze byanze bikunze kajya kanshimisha hanyuma ngo mu mujyi Yerusalemu babona ngo bamwe mu bari bafungiye ngiye kuzimu barababona abari muri Yerusalemu mu mujyi babona bazutse deja bari gutembera bahise bavuze ati mwe muzamutse mugiye gikora agatendo hano mwe muzamutse mu kuri defile Yerusalemu babone ko hari ibiri mu kuba mwe muzamutse mwe ndacyafite akandi kazi hano gatoya ariko nange ndaje nuko Yerusalemu ngo babona abazutse deja bamwe muri abo ngabo bari bafungiye ikuzimu Yesu bari kwati muzamutse mwebwe amabwira abantu ibyo mubonye hano nuko ati ndaje nange hari ibindi tunganye hano bimbi nuko uro Pasika nziza kuri mwese amina Pasika nziza amina twaracunguwe imena twaracunguwe ni ukuvuga ngo urwandiko rwaturegaga twavuyeho abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza ntateka bazacirwaho amina nta rwandiko ruturega rukiriho kuko ngo yarubambye ku musaraba byamaze byararangiye Yesu yavuze ati byose bigeze gute birarangiye Imana Yesu yacunguye abantu ubwo rero uyu munsi turabifuriza kugira ibyishimo byinshi kuri Pasika Pasika niyo ntsinzi yacu abera turatuvuga umunsi wa Noheli mwiza cyane Yesu avukana byiza cyane ariko hari hagamijwe ko habaho urupfu rwa Yesu no kuzuka yego no kuzuka no kuzuka kuko noneho Yesu apfa ntazuke Paul niwe wavuze ngo twari kuba turi abantu bo kubabarirwa nyuma y'abandi bose twari kuba turi abanyabyago inyuma y'abandi bose cyangwa kuko yazutse amina kuko yazutse ntabwo twazukanye nawe yego ubwo rero Pasika nziza kuri mwese niba nta kintu uvuga kindi mbo navuga wenda se navuga akantu gato Imana ishimwe cyane icyo navuga ni ugushima Yesu ni ugushima Yesu kuko yarakoze Yesu yarwanye urugamba kandi ararutsinda kandi yaradutsindiye yatsinze Satani amwambura imfunguzo amwivuga hejuru kubw'umusaraba ubwo rero turashima Yesu kuri iyi Pasika nanjye bene data mbifurije Pasika nziza aho muherereye hose mudukurikira mugire Pasika nziza y'ibyishimo y'umunezero tujye duhora mu nsinzi ya Yesu izina rya Yesu tujye turyatura izina rya Yesu turivuge izina rya Yesu turi kubitishe Satani n'abadayimoni izina rya Yesu ririmo imbaraga tujye turyirukanisha imyuka mibi izina rya Yesu ririmo imbaraga tujye turikoresha mu gusenga izina rya Yesu ririmo ubutware ni nayo mpamvu nyine yemeye gupfa ikibazo cyabaza ngo se nta kundi byari kugenda ngo Yesu ntapfe Yesu yagombaga gupfa kugira ngo tubone ubugingo yagombaga kubabara kugira ngo tubabarirwe iriya mibyimba yagize ngo niyo adukirisha turi abanyamahirwe turi abana b'Imana bene data turabifuriza Pasika nziza amena reka dusenge Imana Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza iri jambo riraduhumurije Yesu byari ngombwa ko ari wowe upfa ntabwo byari byoroshye ariko warakoze kubyemera ukarwana ruriya rugamba rutari rworoshye warakoze Yesu turagushima kuri Pasika turagushima turakwamamaza uri uwa mbere Yesu uri intwari urakomeye urashoboye ushoboye byose ubera hose icyarimwe Yesu uri insinzi yacu ku musaraba warangije byose turingize ngo urangize byose mu gihe cya none ibibazo bya bene data birangize ibibazo isi yikoreye birangize ibibazo bya korona birangize mu izina rya Yesu kubera ko Yesu warangije byose kandi ufite ubutwari mu isi no mu ijuru uri Imana y'ibihe byose uri urukundo rutangaje warakoze Yesu
warakoze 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 icyubahiro ni cyawe komeza rero kubana natwe komeza kudushyigikira muri byose cyane cyane mu murimo wawe komeza kwihesha icyubahiro kandi ahantu hose babone gukora kwawe nuko abantu bose bakubone kandi batabarwe n'ubutabazi bwawe ngakore byose nk'Imana byose tubisaje mu izina rya Yesu amen amina Imana bahimigisha mu izina rya Yesu amen.